Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku gicamunsi cyo kuri wa gatandatu. Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku gicamunsi cyo kuri wa gatandatu. Yego. Niko ari amakuru akomeje kugenda agarukwaho ku mbuga nkoranyambaga n'abatari bakeya cyane. Ni amakuru ajyanye n'iki? Ni abasirikare ba paride bafatanye ibipisi bakizwa n'umusivire wihitiraga. Ibyo byabereye he biba ryari? Byabaye ku wa kane ku itariki 14. Yego. Aho hagaragaraga amashusho y'abasirikare babiri bapfa igisirikare cya paride barwanaga bigaragara ko batsinze. Yego, nyuma yuko bafashwe amashusho ni igiki cyahise gikurikiraho? Cyakurikiyeho nuko hakomeje kugenda hakorwa iperereza ry'abo basirikare ndetse bashaka no kuba bamenya amazina yabo. Yego. Byarangira n'ubundi bakabafata ibihano bikomeye cyane. Yego, ni kenshi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakunda kugaragara abasirikare bagaragaza imyitwarire mibi akenshi bituruka ku businzi. Ni igice abaturage bavuga kuri ayo mashusho, kuko nabonye ku rubuga rwa Twitter akomeje kugarukaho cyane. Ni ibiki abaturage bo ubwabo ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ku basirikare babo? Ni ukuvuga icyo bagenda bagarukaho, murazi ko umuyobozi w'igisirikare cya PDC Jenerali Leon Richard Kasongo mu minsi yashize muribuka ko yatangaje avuga ko igisirikare cya PDC ari cya munani muri Afurika gikomeye cyane mu kuba kizwi kuba cya Rwanda. Abaturage bakomeza bagenda bavuga ko n'ubundi yashobora kuba yabitangaje asa naho yiyemera bitewe n'imyitwarire itari myiza abasirikare ba FARDC bakomeje kugenda bagaragaza mu bikorwa byabo bigiye bitandukanye. Yego, wenda izo ngizo zaratangaje, ntabwo tugiye kubigarukaho cyane. Abaturage bo iyo babonye imyitwarire y'abasirikare babo ni igiki basaba Leta? Kuko akenshi bigaragara ko iyi myitwarire yabo ishobora no kugira uruhare mu gutsindwa imirwano. Yego, n'ubundi abaturage bakomeza bagenda bavuga ko n'ubundi impamvu badatsinda urugamba ari uko kutagira disipurine mu bikorwa byabo baba bagiyemo, ndetse no ku rugamba bakaba bagiye nibura bafite n'ubundi bafite izindi nyungu bibereyemo noneho bagira bikarangira n'ubundi badasize urugamba bitewe no kujyayo n'ubundi basa naho bahaze urumogi ndetse n'ibindi biyobyabwenge bigiye bitandukanye, noneho bigatuma n'ubundi badasize urugamba nk'uko byakagombye kuba byagenda. Yego, wari uvuze ngo bajya ku rugamba hari izindi nyungu bakurikiye, ubwo ni izihe bavuga? Inyungu baba bakurikiye n'ubundi ni uko bajya ku rugamba n'ubundi bikarangira n'ubundi basahuye iby'abaturage bikarangira n'ubundi badatsinze urugamba nk'uko biba byateganyijwe. Wenda uri mu mujyi wa Goma ushobora kuba ufite n'andi makuru arenze twari dufite i Kigali mu Rwanda, ni icyegeranyo wenda gihabwa nk'abo basirikare baba bagaragaye imyitwarire mibi? Igihano bashobora kuba bahabwa njye ntabwo nzizi, gusa ikigaragara cyo iyo bafatiwe mu bikorwa nk'abiriya bitubahisha igisirikare cya FARDC nuko baragufata bakaba baguhana, bamara kuguhana, gusa ko hari bamwe na bamwe byagiye bigaragaraho, murazi ko hari abandi basirikare muri 2021 barwaniye ku kibuga cy'indege, sinzi niba mubyibuka neza. Batubwira wenda uko byagenze mu ncamake niba ubyibuka neza. Abo basirikare uko byagenze n'ubundi, yego, bahuye ku kibuga cy'indege n'ubundi bafite ubutumwa bagiyemo, noneho baza kurwana ku kibuga cy'indege. Yego, kurwana ku kibuga cy'indege birangira bakijijwe n'abasirikare batoya n'ubundi babarindaga. Abo bari bafite ayihe mapeti muri FARDC? Hari uwari ufite ipeti rya majoro, n'undi afite ipeti rya kapiteni. Yego. Nibo bagiye barwanira ku kibuga cy'indege cya Goma. Yego, n'abasirikare bato bari kumwe nabo. Yego, nyuma y'uko ibyo ngibyo bibaye hamenyekanye ko bapfaga iki? Bo ntabwo higeze hamenyekana icyo bapfaga, gusa ko nuko byageze aho ngaho nyine bakaba bafungwa bagakatirwa. Bahawe icyo gihano? Ntabwo bigeze batangaza igihano bahawe, gusa ko nuko bakatiye burundu. Yego, basafunga ubuzima bwabo bwose. Yego, wenda dukomeze n'andi makuru atandukanye ari kugarukwaho, tuve kuri iyo myitwarire itari myiza y'abasirikare, utujyane
utubwire n'andi makuru agezweho cyane cyangwa se ari kugaruka cyane muri Kongo kuri uyu wa gatandatu. Andi makuru ari kugarukaho cyane kuri uyu wa gatandatu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni uko bamwe mu baturage ubu ngubu basa naho bitabiriye umuganda kuri uyu wa gatandatu. Yego. Umuganda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo utangira saa mbiri n'ubundi ugakuka wakorwa amasaha abiri. Yego. Ukorwa amasaha abiri bikarangira n'ubundi usojwe n'ubundi abafite business n'ubundi bagakomeza ibikorwa byabo by'ubucuruzi. Nuko. Yego, i Kigali mu Rwanda cyangwa se no mu bindi bice by'u Rwanda ubona ko witabirwa ku kigero cyiza. No muri Kongo nuko bigenda cyangwa aho hajyayo bamwe na bamwe abandi bakigumira muri gahunda zabo. Nubundi hagiye bamwe na bamwe abandi bakigumira muri gahunda zabo ntabwo byitabirwa nko mu Rwanda uko mbizi. Yego, wenda tuje ku bimaze iminsi bivugwa bijyanye n'imirwano mu makuru yatambutse wari watubwiye ko ubuzima bw'abaturage bahunze muri rukuru butameze neza kugeza aya masaha nta makuru yaba yamenyekanye yuko baba bagize ibyo bakorerwa mu rwego rwo kubafasha kugira imibereho myiza. Oya, nanize isaha nta kintu cyari cyari bakorerwa kuko n'ubundi bakomeje kugenda bata kuko n'ubundi nicyo leta igize kibafasha birangira n'ubundi ibyo bikorwa leta bafashije n'ubundi bitageze kuri bose mbere ko abahunze ari benshi cyane kuko niyo leta igize ikikora usanga hagiye bigera kuri bamwe abandi bikarangira bitabagezeho. Noneho bitewe n'uko umuturage aba yavuye mu byabo aba basanzwe amenyereye kuba yakwihingira detekta akabya ku byo yahinze bikarangira n'ubundi atanyuzwe n'ibyo yabonye agakomeza gutabaza kugira ngo nibura agire ibyo yabona birenze. Wenda kugeza ubu ngubu abaturage bafite ikibazo gikomeye nabo mu tuye duce nabo mu duce twa Rutshuru. Yego, kugeza ubu ngubu ntabwo barahabwa ibyo kurya ndetse n'abana bafashwe wenda kuvuzwa cyangwa se guhabwa iby'ibanze. Ntabwo bari ni ukuvuga cyakora ko iby'ibanze basa naho babihawe kuko murazi ko bamwe na bamwe mu makuru yacu atamwajya mumenya ko bamwe bagiye bacumbikirwa mu nsengero ndetse no mu mashuri gusa ko hari nk'abagiye bahabwa amasabune ndetse n'amafu y'igikoma n'ibyo kurya ndetse hamwe n'ibishyimbo gusa ko nuko byagiye bigera kuri bamwe n'ubundi abanzi bigasa naho bibarangiriraho gusa ko baracyategereje bumva ko nibura leta hari ikindi yabafasha gusa ko buriya nubwo bategereje ariko n'ubundi harakomeje kuba bakwishwa n'inzara. Gusa ku bijyanye n'ubuvuzi bw'ibanze biracyagorana cyane kuko hari nk'abamama bagiye bahunga n'ubundi batwite kugira rero ngo babone ubuvuzi bw'ibanze byakomeje kugenda bibazo bikomeye cyane. Yego, reka tugushimire cyane ubwo urakomeza dukurikiranire n'andi makuru urakomeza ugende uyatugezaho. Akoze cyane.